Shalom shalom, Yesu ashimwe. Ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye Mame Benezer. Karibu dusenge. Zaburi ya 92, umurongo wa 11, haravuga ngo: "Ariko washyize hejuru ihembe ryanjye nk'iry'imbogo, nsizwa amavuta mashya." Tugiye kwisengera kugira ngo twongere tubwire Umwuka Wera w'Imana adusige bundi bushya muri iki gitondo, ngo: "Ariko washyize hejuru ihembe ryanjye." Ihembe ryacu ryongere risigwe nk'iry'imbogo. Rubaga ihembe ry'imbogo rirakomeye, riri he? Hareruya, ndafashijwe. Ngo nsizwe amavuta mashya. Hareruya. Bwira Umwuka Wera ngo wongere unsige bundi bushyashya, tugendane gusigwa gushyashya muri uyu munsi Uwiteka turemeye ngo tuwunezererwemo. Amen. Reka dusenge. Mana, turagushimiye, tugushimiye ubuzima, tugushimiye kubaho, tugushimiye impano y'ubuzima. Shimwa Mwami, himbazwa Mukiza, turagushyira hejuru, ni wowe Mana. Wakoze Papa kutwemerera kongera kumvikana mu isi y'ababaho, wakoze kutwemerera ubuzima mu isi y'ababaho, kongera kuvuga ngo niduhumeke, kuvuga ngo nitubeho, turiho, uko wavuze ngo nitubeho, tubayeho. Haleluya, haleluya, haleluya. Turiho ku bwawe kandi turiho ngo tuguheshe icyubahiro. Ubuzima uduhaye turabugushimiye. Haleluya. Guhumeka uduhaye turabigushimiye, kongera kugendera mu isi y'ababaho uduhaye turabigushimiye, kurebera mu isi y'ababaho uduhaye turabigushimiye, kuvugira mu isi y'ababaho uduhaye turabigushimiye, guhagarara ku maguru mu isi y'ababaho uduhaye turabigushimiye. Mwami, umwuka wacu kandi igitumye turabona kugira ngo dutunganye ibidatunganije. Aya mahirwe ntituyapfushe ubusa, ahubwo dutunganye byo gutunganya, tubitunganye byo gukiranura, tubikiranure byo gushyira kuri gahunda, tubishyire kuri gahunda, kuko utwemereye ngo nitubeho. Haleluya. Kuko udusigaje ngo tubitunganye, turabigushimiye Mwami. Icyubahiro kibi cyawe, izina ryawe nirishimwe. Turagushimiye Mwami, muri uyu munsi utumanuriyemo ubuntu, ihembe ryacu rishyize hejuru. Haleluya. Niwe Mana ishyira umuntu hejuru, uvana hasi hasi ukicazanya n'ibikomangoma, uvana hasi handi mu icukiro, ukaduhindura, ukadukarabya, ukadusiga, ukatwicazanya n'ibikomangoma byo mu nzu yawe, n'ibikomangoma byo mu isi. Aho hose uhafite ububasha, aho hose ujya uhatugeza. Haleluya. Himbazwa Papa, himbazwa Kirisito. Kirisito himbazwa, niwe tubikesha. Mu gukiranuka biracyashoboka. Twiyuhagije amaraso yawe. Amaraso Yesu natwoze, yeze mu ntege nke zacu, yeze mu mwuka wacu, yeze nubwo twari dusinziriye. Yesu twoze, kuraho ikintu cyose, icyaha cyose cyatubadurirwagaho, icyaha cyose cyari kituriho, icyaha cyose twakuye mu mwuka wacu, mu mibiri yacu, aho hose hababarirwe. Tunyujijemo amaraso ya Yesu, natwuhagire, natuboneze kane na gatoya. Haleluya. Twongere twozwe mu maraso yawe Mwami, tube bashya, utwishimire, utunezererwe. Utangiye uyu munsi Mwami uduhaye, utwemere Mukiza mwiza, utwemere, utwemere udukureho ibibi, utwemere udukureho ibitagushimisha, utwemere. Amaraso yawe ahanagure buri cyandiko cyose cyadufatishaga mpiri, buri cyandiko cyose cy'icyaha cyari kituriho, mu izina rya Yesu. Ibirego byose bituveho, iby'abantu bituveho, ibya Satani ubwe Yesu Kirisito, iby'abadayimoni, ibyo ikintu cyose twaregeshwa imbere yawe gihanagurwe n'amaraso yawe. Utwishimire Mwami, utwishimire. Hareruya. Icyubahiro kibi cyawe, wowe Uwiteka uduhaye kubaho, ugashyira ibihembe byacu hejuru. Mu kwihana biracyashoboka, mu kwihana birakunda. Mwami, tugushimiye ubu buntu duhaye bwo kongera gushyira ihembe ryacu hejuru. Reka Mwami udushyire hejuru, byari byaradusize hasi dukureyo. Mwuka Wera w'Imana, udukureyo aho twari twaracinyijwe, udukureyo aho twari twarananijwe, udukureyo aho twabonaga turi gusubizwa inyuma, udukureyo aho twirukankanwaga, udukureyo aho. Aho twari twibagiranye udukureyo n'ibyacu, aho n'ibyacu byari byibagiranye utuvananeyo nabyo. Haleluya! Udusige amavuta mashya. Haleluya! Ongera udusige bundi bushya, Mwuka Wera w'Imana, ongera udusige bundi bushya. Imitwe yacu isigwe. Haleluya! Amaboko yacu asigwe. Haleluya! Intambwe zacu zisigwe bundi bushya. Mwami, utwambike imbaraga, udushyire hejuru, ushyire ihembe ryacu hejuru. Haleluya, haleluya, haleluya! Mwuka Wera w'Imana, Mwuka Wera w'Imana, ubidusohozeho, udusige mu mwuka, wongere udusige gusoma ijambo bundi bushya, wongere usige mu mayerekwa yacu, usige mu nzozi zacu, usige mu guhishukirwa bwenge. Wewe Kirisito, wongere udusige. Haleluya! Tukumenye. Mwuka Wera, udusige tumenye Kirisito bundi bushyashya, wongere uduhishurire. Hari aho tutaragera, hari ibyo tutaramenya, ibyo tutarahishukirwa. Udusige, Mwami, udusiga ibihimbano by'umwuka, twongere duhimbe mu mwuka, twongere, Mwami, turirimbe ku bihimbano by'umwuka bindi bishyashya. Haleluya, haleluya! Usiga indimi zacu, uduhindurire indimi. Haleluya! Ongere udusige, Mwami. Haleluya! Udusige, udusige ibindi abantu bari baradusize, bihanagurwe, bitwikwe. Ibindi inkozi z'ibibi zari zaradusize bihanagurwe, bitwikwe. Ibindi abadayimoni bari baradusize bihanagurwe, bisigwe, bitwikwe, bitwikwe, bikongoke n'Umwuka Wera w'Imana. Mwuka Wera w'Imana, ongera udusige. Yesu, ongera udusige, ongera udusige kurabagirana, ongera udusige, ongera udusige gutungana, ongera udusige. Oh, haleluya! Umucyo w'Imana uturasire, ongera udusige. Haleluya, haleluya! Aho twari tugabanukiwe, wongera udusige tumere neza, tugende tumota imbuto z'umwuka zikwiriye, tugende turabagirana. Haleluya, haleluya, haleluya! Cyubahiro kibe cyawe, cyubahiro kibe cyawe, Mwami. Twakire gusigwa nawe. Aho wabonye tutari dusize, wewe hari aho wabonye, wongere udusige. Ibitakundaga byemere, wongere udusige. Ibyo tutabashaga tubibashe, wongere udusige. Yesu Kirisito, udusige, utwihutishe aho twari tudindiriye, udusige utuvaneyo, udusige twinjire mu byasezeranijwe. Udusige, Mwami. Ivugabutumwa ryacu wongere urisige bundi bushya, wongere usige iki cyumba cy'amasengesho, wongere usige iyi porogaramu ya gusenga mu gitondo, wongere usige ibiganiro. Yesu, udusige, udusige, uduhe kurabagirana mu isi yababaho mu mwuka, turabagirane. Ibitava ku Mwuka w'Imana biveho, bishye, bikongoke. Ibitava kuri wowe Kirisito biveho, bishye, bikongoke. Ibyo utasizeho mu izina rya Yesu, amaraso Yesu abitembane mu izina rya Yesu. Twakire gusigwa n'Umwuka w'Imana, twakire kurabagirana, twakire kumera neza, twakire gusigwa mu buryo bwose, mu mwuka dusigwe, mu mubiri dusigwe, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Aya mavuta azana impinduka, aya mavuta dusize hatwinjiza ahandi hashyashya, aya mavuta dusizwe hatugeza aho tugomba kugera, aya mavuta dusizwe haduhuze n'aho tugomba guhura nabo, n'abo tugomba guhura nabo, n'aho tugomba guhura naho. Hadusige, hatwinjize, hatuvane iyo twari tuzikirikiye, hatuvane iyo twari tuboheye, hadutarure iyo twari twarazimiriye mu izina rya Yesu. Hadushyire mu nzira nyazo, niyo nzira nyazo, hatuvane mu nzira z'ibihanamanga mu izina rya Yesu. Dushyitse aho wagambiriye Kirisito, aho ushaka Kirisito, aho ushima Kirisito, aho wifuza Kirisito, uhereye none kugeza Yesu agarutse, uhereye none kugeza Yesu agarutse. Ibitagomba kudusigwa ntibikadukoreho. Uduhindura umuriro, uduhindura umuriro mu izina rya Yesu. Aho tugeze hose dayimoni zihunge mu izina rya Yesu Kirisito. Dukora icyo waduhamagariye, dukora icyo waturemeye. Mana, udusiga dukora icyo waduhamagariye, duhagarara aho waduhamagariye. Muri muntu wese muri iki gitondo uri muri gahunda yo gusenga mu gitondo, uri gusenga, Mwami, uzumva iyi videwo agirirwe neza nawe, asigwe bundi bushyashya, arabagirana ahantu ari, arabagirane mu nzu ye, arabagirane mu muryango we, arabagirane aho asengera, arabagirane mu mwuka no mu mubiri, bihinduke, bimenyekane ku Iteka dusize uyu munsi. Ndagukunda Yesu, izina ryawe ni ryiza mu isi yose. Amen, amen. Shalom, Yesu abarinde.